masaha ya mu gitondo cyo kuri wa gatatu nibwo mu murenge wa Kigali mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali abaturage benshi bari bahurujwe no kubona imvugo yavuye mu mugezi wa Nyabarongo ikajya musozi abaturage benshi twaganiriye bavuga yuko batari basanzwe babona imvubu ndetse bamwe bavuga yuko ari ubwa mbere bari bayibonye ariko bakavuga ko batewe ubwoba nayo eh nanye nabikirije namahoro se namahoro namahoro uretse imvubu twasanze yakutse abaturage bari kwinuba ngo irabonera ari mufite se ubwoba ku buryo mwatinya guca hano oya kuko tutadusanzwe tuzi kibamo nubwa mbere twahe tuyibonye twahe dusanzwe dutinya ingona zibamo gusa eh sunagari bisanzwe ko imvuba ikuka ikajya hariya mu mazi hanyuma ikongera igasubika yasubiramo ntago musazwe muzibona eh ntago twahe dusanzwe tubibona gusa twasanze abantu bari bari hari bavuga ngo babona ibinono bitandukanye n'ibyinka eh uhanyuze nkasanga ugereranyeje nahanyuze nka saa mbiri n'igice za mu gitondo nari ngiye kuri ruriba ndi kumwe n'umunyonzi mbona hari abantu benshi cyane ndavuga ni hagarara tujye kureba tugeze hano dusanga irimo irarisha hariya hakurya munsi y'umugano nubwo tugerageza kuba twayikanga tuyitera n'amabuye ngo tureke isubira mu mazi iranga ahubwo ihita yiryamira iratuza namaze nk'iminota nka 45 dutegereje ko isubira mu mazi yanga gusubiramo ndigendera none se ubungubu impungenge mufite nizihe mu by'ukuri ugereranyije no kuba wenda igira gutya igakuka cyangwa se wenda hari uko mwamuzi neza yuko ariyo yonyine iri mu mazi ikibazo impungenge abantu bafite numvise bavuga ni uko bavuga yuko imvubu yona kandi ngo ikaba yanabonera bakunda guhinga ibishyimbo hano mu gishanga ariko ntabwo twahe tuzi ko iryana wenda si tubizi niba inaryana imvubu imvubu iraryana ya ni ikibazo urumva habaye harimo izindi zitandukanye n'iriya zazashyira zikarya n'abantu niki musaba ubuyobozi wenda bufite mu nshingano ni ukudusabira ubuvugizi bakareba uburyo babikora nabo bakazikumira zikajya ziguma mu mazi gusa ntizizamuke ngo zijye imusozi uzonera abaturage nitwa Nzabandora Matsiye Nzabandora n'amahoro n'amahoro nta kibazo imvubu nayo wayibonye nayibonye hano nahageze nko mu masaha 5 irimo hari hakurya irimo irisha abapolisi ndetse baradukumira batubuza kuza kuyegera ariko ugena akaza hirya hariya ndacengera ndaza ndayibona neza yamanutse nyireba iramanuka isubira mu mazi nanubungubu rero iracyarimo irazamura umutwe gusa ariko yanze kongera gukuka ngo abantu bayireba ariko ugena nayibonye yose none sinzi abantu ntibisanzwe yuko imvubu zigera gukeza zikava mu mazi igakuka zikaza ntabwo bisanzwe yewe nari nzi ko hano akibamo ari ingona imvubu n'ubwa mbere nanjye nyibonye ingona ugiye ibona ingona nayibonye rimwe hari mu mucanga ariko imvubu nayo ntarayibona bajya bavuga yuko n'ingona zijya zikuka zigatega abantu abantu zirabatega n'umuhari abaturage bahingaga hariya bavuga ko ngo ari umuntu w'umurobyi iherutse gufatira haruguru iramwica nibyo ni izihe mpungenge ufite Nzabandora kugeza ubu niba inyamaswa zikuka zibonera abaturage cyangwa se namwe ubwanyu zikaba zabateza umutekano mukeya ni izihe mpungenge mwe ubwanyu mufite cyangwa se n'iki mwasaba leta impungenge iyo zirahari urumva ko niba hari abantu baba baje kwahirira inka hano zikabarya cyangwa se zikabangiriza n'imyaka urumva ni ikibazo icyo numva rero ngewe numva ko ngo hari ukuntu bacukura nka nk'ibintu by'imiferege yenda bacukuye nk'imiferege hano ku nkengero za Nyabarongo ntizikuke ngo zangirize imyaka y'abaturage cyangwa zinabice nubwo aricyo cyiza leta yafasha abaturage batuye hano ubona se byashoboka n'irisaye ku buryo leta ishobora kuvuga ngo ifashe gahunda yo gucukura Nyabarongo yose leta ifite imbaraga nyinshi kuko iyo bubaka ikiraro mu mazi kandi imodoka zikagicaho nta cyatuma ibyo leta ibishatse itabikora bigashoboka nyuma rero yo kumva uburyo abaturage bavuga uburyo bateye ubwoba n'imvubu twashatse kumenya se ubundi imvubu iraryana tuzi ko imvubu ni inyamaswa itunzwe n'ibyatsi irarisha nk'uko inka irisha kuki abantu batinya imvubu twamenye yuko hari umuntu umwe ushobora kufite amateka ajyanye n'imvubu umuntu baturanye ariko abantu bamwe basanzwe bamuzi akina muri filime ica kuri televiziyo y'u Rwanda izwi nka City Maid akina ari avoka ariko afite ubundi buzima bayemo batubwiye yuko ashobora kuba azi amateka y'imvubu ndetse ashobora kuba hari ahantu bahuriye ndagira ngo Olivier utubwire imvubu si inyamaswa irya ibyatsi bimeze gute umwanza ni nk'inzobere imenyereye ibintu by'imvubu namenye amakuru yuko imvubu hari ahantu mushobora kuba mwana we mukaganira imvubu imvubu irarisha imvubu ni nk'inka imvubu ni nk'imbogo irarisha ariko yonyine ubuzima bwayo ni uko yibera mu mazi ubibona ko igicishamo ikazamura udutwi
ariko bone mu buzombo zanzwe imvu bitungwa n'ubwatsirarisha so yirimo iyo uyisagariye ubuzima bwayo uburyo ishobora yo kwitabara ishobora gukoresha amenyo ariko ikagukata byanya byo rwose kagukatamo kabiri gice kimwe hari ikindi hano cyangwa se ndikagukataho gatoya nkuko nyine byagenze kuri iyi systeme nyine yari bigeze kukubwira cyagihe umuntu ushaka kuba tayizi utazi uko byagenze byakugendekeye gute imvubu amateka ufitanye n'imvubu ntayaye imvubu cyagihe byari mu mwaka w'2005 cyo genda nari nkiri umwana nigaga mu mwaka wa kabiri secondaire hari ahantu rero twajyaga tukunda kuhira inka iyo rero wamaraga kuhagana he ni mu Mutara ahantu yitwa ku Kirebe hagati y'Ikirebe n'ahantu yitwa Gacundezi ko ku Kirebe ni hakurya Gacundezi ni hakuno rero iyo wamaraga kuhira urumva wabaga ufite ibyondo ufite sayo wajyaga mu idamu koga rero nka kuriya iriya mwavugaga yari Nyabarongo akenshi bari nk'imwe cyangwa se ebyiri iba yahunze nk'izindi se nayo urebye yari yahungiyemo muri iyo damu Varedamu hariya nyine abaturage bajya kuhira inka zabo natwe twe twagiye kuhira nk'abandi bose niho twari dutuye so nyuma rero nibwo twagiye mu idamu turi abana benshi umwe arayikandagira tugerageza gutatana ariko nyine ibona gye a distance turahura kwakunda umuntu yoga iramfata gutya hagati mu gituza ariko kubw'amahirwe niyafata ku mutima ariko yangiza ibihaha gakeya hanyuma muri makeya ngerageza gucubira kuyihunga ncuburutse nabwo turongera turakubitana ariko ntiyakomeza yakomeza kuntoteza cyangwa se gushaka kwitabara nk'uko nabikubwiye mbere ahubwo njyewe ndahunga nyine ndakomeza njya ku nkombe ntabwo kubera ko kutari kwakomeretse bagenzi banjye barankura bamaze kunkura noneho ndyama ku ruhande noneho nyuma yo kuryama ku ruhande ndava kugeza igihe naje kubona ubutabazi njya ku bitaro mvayo nyuma haza ku zindi ngaruka nyine zo kuzana amazi mu nda nazo njya ku bitaro bikuru bya kaminuza CHUK barayavoma kuva icyo gihe nyine nari nyine na muto ubu ngubu nyine ndinjege muri macya rero bari nko kwitabara nayo nibwo buryo ishobora gukoresha mu rwego rwo kugira ngo nayo yirinde kubera yuko urabiza umuntu ntabwo yoroshye none ubwo ruvuga ko ishobora kukurumisha amenyo hanyuma ikakora inyama n'amaraso igacira bigenza ntago nubwo bwose mbaza nayo ntago ndi inzobere ntago wakurikirana na scenario ya accident uko niba yagenze ariko yo urumva uko muhuye ntago yo iba yiteguye guhita yasamura umunwa ahubwo yo mushobora guhura yo iri ready guhita yitabaza amenyo yayo rero yo ishobora guhita igukatamo kabiri then igahita ikurekura ubwo iyo aho ugereye n'ibifashe ubyagarukiraga mu gituza ubwo igituza nyine rakata ugwe hariya igice cyepfo kigwe hariya nugira imana igafata akaboko uragasigaho ngaho gatwara akanda rakanifu nugira ibyaye gafata akaguru gusabwa iritabara byo ndumva hari story igeze kubaho hariya mu gishanga cya Karangazi ku mugabo ntari buvuga izina yigeze yarimo yoga hanyuma yoga ku nkombe imvubu iramukuka natayibonye barashyidika bariruka nka yari yambaye ubusa akase inyuma y'igihuru abona abagore bamesa imyenda hakurya aho ngaho agaruka bahunga kubitana nayo imucamo kabiri yayo n'indi story nayo yabayeho twari dusanzwe tunazi urumva bizwi neza ubundi imvubu iyo muhuriye mu mazi ucunga hiri yacubira ugacubira ukayikwepera hariya mpaka ni ibintu bisanzwe yuko mukagera abantu bazicika cyangwa se ahandi iyo uyibonye mu mazi n'ubundi ntabwo bikubuza kuyikwepa rwose birashoboka ntabwo ari ibara cyane riba ryacitse abantu bazi kubana nazo cyane kuko nk'abarobyi cyangwa se abandi bantu bashobora kuba baba mu Kagera n'ahandi imvubu ni ibintu bisanzwe ushobora kuba yabana n'abantu ariko iyo muhuye in case rwose iritabara so ntabwo ikuryayo iragukata ubwo ikikase nyine ishyiraho ngaho sinzi ngo amaraso yasigara mu menyo sinzi ngo bigenda bitengera kacanga ariko icyo nzi cyo nuko ari inyamaswa irisha ubundi si imvubu ni inyamaswa ingana gute umugabo imvubu uragira ngo mvuge ubutumburuke na ndangamubyimba n'umurambararo imvubu buriya ugereranyije se cyemba ngo ningana urabona ngereranyije urabona nk'ivatiri nka yarisi cyangwa nka karina e ngembana imvubu rwose ingana nka karina ntabwo ibi ingana nka rava cyangwa wenda ngo usange ingana nka ntabwo ibi ingana nka rava cyangwa prado
nibingana nka Karina E ngaho nawe mbwira uko wagiranya Karina E ifite metero zingahe ifite ubutambike bungana gute muri make ni nyamaswa nini rutinka iruta n'imbogo yo ni nyamaswa nini kandi gaye kandi ifite ingufu ifite umunwa munini ifite amenyo maremare dasoka ariko irimo kwitabara ntekereza yuko umuntu wayo buri open kugira ngo ibiri ready guhita gukata ko nange ikintu ntekereza ko cyantabaye nuko itari ready guhita inkatira rimwe nange nabaye nkuru urumva byari nk'amahushuka iyo njyamo wese icyo giye yafashaga naye icyo giye yafashe mu gituza ariko ntiyinjiza cyane igarukira nko hafi kubera yuko yagiye nko kusa nk'iyasama cyane mba ndayicitse nuko wenyine urumva kamem nawe uramutse ufashe nk'urwembe mu ntoki urumva ufashe nk'urwembe mu ntoki rushobora kugukeba hutuno dukeye so ntekereza yuko nawe ariko byagenze ariko urumva wowe wenyine uri umuntu ukagwa ukagwira nk'urukezo byanze bikuze ugomba kuhasiga amaraso cyangwa nawe ukaba wahasiga ubuzima so ntekereza yuko nayo iramuka imfashe neza imfashe ntabwo nari kuyikira hari umugani waca mu kinyarwanda ngo umuntu ntatinya ishyamba atinya icyo bahuriyemo amazi yo ntabwo umuntu ashaka gutinya icyo bahuriyemo kareka amazi cyakora rimwe nigeze kujya mu Kivu ndakubwiza ukuri ndagenda ngo Brasili ni 300,000 ngo ni 450,000 my friend ubwato bw'igiti hariya buratigita ashaka avuga utahangasi ingaruka tu ariko amazi busanzwe muri piscine hariya reka urayo gukongera nyine se umuntu ushaka kuba ahantu hose hari umugezi uvuga uti noneho muhera imvubu iri hari macare ntoro turu sinayicika wapi ahubwo biba bimeze nka kuriya ushobora nko kuba uri nko mu muhanda warakoreyemo nka accident ya moto cyangwa se imodoka ariko n'ubundi ntibikubuze kuyigendamo wavangaza ukajya imuhanga n'amaguru ntihari n'ubundi urayitega ariko ntabwo wibagirwa yuko akisida yabayeho nyine uhorana n'impungenge na shoferi igenda gake so no mu mazi n'ubundi aravuga aya ngaya ntabwo nayoga nko muri Nyabarongo buriya n'ubwo wa betinga akareka sinajyamo ariko amazi yo mu ibasi turatwitera ni bene turi turatwitera andi mazi ubona wenda wakoga ni amazi nk'ariya mazi yo mu Kivu ariya ntabwo haba harimo imvu harimo gaze metana sintekereza ko yabamo ntabwo yaba mama ariya mazi atemba biriya kidendezi ahubwo nka buriya igikondo ntiharamo kagiye damu aha zajya wikibone pa irimo kubera iki nzajya nca nzajya buriya hariya amazi areka ariwe no kwimura inganda amazi najya gutya akajyamo ari menshi gutya gutya imvubu ikaba yagenda ikajyamo nubwo bigoye kuba yavanya bwiga kuba yavanya baronga igaca nyabugogo mpaka ikajyamo hariya ariko rumutse bibaye kiyomo wajuca nka kimihurura ugaca kinamba ugakata ugakwepa ako naka brag ariko mu buzima busanzwe nta gutinya ibyo byo kuvuga nawe utinya ishyamba tenke bariyo mujya mahugu none ugahindura strategy akavuga uti sasa none nsubiramo zanjye icyo gihe umaze gukira noneho waragiraga mu buhe buryo nasubiyeyo ntabwo nasubiye mu nka naravuze singiye kuzahasiga gatwa ko byagenze